Yes, twongeye kuba akaze bakunzi ba Ngazi Yangu TV. Uyu ni wa mwanya wacu mwiza twongeye kugaruka ngo tuganire namwe ku bintu bitandukanye. Muri kumwe na Ndakango Stephanie, mbahaye ikaze mu isano muherereye mu gihugu cy'u Rwanda, mu mahanga se, wenda ayo masaha hari ababyutse abandi bagiye kuryama biterwa n'igihugu umuntu arimo cyangwa umugabane umuntu ariho, ariko mwese tubahaye ikaze mu izina rya Yesu kugira ngo tuze kuganira. Ndabizi neza ko ibyo tugiye kuvuga biri bukuryohere kandi biri bukunezeze, kuko turi kumwe no kubaho kw'Imana ndetse n'abatumirwa abantu bayo Imana yagiye ikoresha ibintu bitandukanye. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa wacu tugiye kuganira, ni umumama mukuru. Umuntu wese abona akabona aramubyaye cyangwa wenda bitewe n'icyiciro urimo ukabona wenda yaba ari umuvandimwe wawe, ariko ni umumama mukuru wagendanye na Yesu mu buzima bwe kuva ari mutoya gushika uyu munsi. Araza kutubwira ku makuru ye angana nka gutya. Amakuru ye n'urugendo rwe na Yesu, yagendanye gute na Yesu. Arashaka guhamya ukuntu Yesu kugendana nawe bishoboka, kugendana nawe ari ibintu bifatika, atari ibintu byo mu magambo cyangwa ibintu wenda abantu bafata nk'iby'abantu ba kera. Rimwe na rimwe uziko abantu basoma Bibiliya bakabifata nka story, nk'ibitabo byanditswe kimwe n'ibindi. Ariko no mu gihe cyacu uyu munsi turiho, abavandimwe bacu cyangwa ababyeyi bacu, dufite abantu bahamya ko Yesu ariho kandi kugendana nawe bishoboka. Ngire ngo wenda araza kutwibwira, natangira mwakira akibwira abantu badukurikiye, hanyuma tukaza kuza kwinjira mu kiganiro nyirizina. Ndabizi mu by'ukuri biraza kubera ubuhamya bwo kugufasha ndetse no kugukomeza urugero rwo kugendana na Yesu mu bintu byose urimo kunyuramo. Turakwakiriye mama, watangira wibwira abantu badukurikiye. Urakoze cyane. Nitwa Kamusoni Berthe, Yego. ndi Umunyarwandakazi, ndi umumama w'abana umunani. Nkurikije ubuzima bwanjye, ubundi amashuri nize ngera mu wa kabiri wa kaminuza mu ishuri nderabarezi, za kongeraho no kwiga teoloji. Ubungubu nabonye lisansi muri teoloji. Yego. Birimo nagiye nkora, nagiye nigisha amashuri, nkunze kwigisha imibare, hanyuma za kujya no mu buyobozi bwite bwa leta. Yego. Ariko ubu tuvugana, ndi umupasiteri muri Zion Temple. Yes, turakwakira cyane mama, kandi twishimiye kubana nawe. Twishimiye kuza kumva urugendo wakoze uri kumwe na Yesu mu buzima bwawe bwa buri munsi. Waciye mu mashuri, warize, wageze igihe urashaka, wagiye gukora imirimo na imirimo y'uburezi nayo ni imirimo ya leta n'ubundi biza kugera igihe ujya mu buyobozi bwite bwa leta hano mu gihugu cy'u Rwanda, utangira gukora. Wenda turageza kugenda tubyumva uko tugenda tuganira buhoro buhoro, biza kugera igihe noneho uyu munsi ugiye kuvugana uri umushumba ushumba itorero. Urumva ko angle zose umuntu abamo mu buzima kandi zose ahuriramo n'Imana waziciyemo. Murakoze cyane. Murebye uko ngana n'imyaka maze. Ngiye kubabwira urugendo rwanjye na Yesu Kristo byaba birebire, ariko muraza kwihangana kuko ndagenda mvuga ibice bigaragaza koko ko Yesu Kristo ari muzima, ko bishoboka kugendana nawe. Yego. Naho tutamureba ariko mu kwizera, iyo tuzi ko tumufite tugendana nawe kandi tukamubona. Yego. Ntitumubonesha amaso kuko twabwira ngo ni umusore, ni umusaza, ariko arirabura cyangwa ni inzobe, bamwe bati ni umuzungu. Rero nagira ngo se gutinda mu kubana nawe umunsi ku munsi bituma umumenya mukagendana. Nagiriye ubuntu rero bwo kuvuka ku babyeyi b'abakristu. Yego. Papa yari umukristu cyane, yari umu evangeliste, yari umuvugabutumwa. Noneho mu buzima bwanjye kuba nari imfura ye rero yafashe akanya ko kumbwira Yesu Kristo. Yego. Papa yari ameze nk'umuntu wamize Kristo, wabonaga muri we Kristo amurimo koko. Yabaga umuntu yarangwaga n'inseko nziza kubera Yesu Kristo wari umurimo. Umushyitsi uzi wacu we, nyuma yo kumusuhuza no kumuha karibu,
ikibazo cya mbere yamubazaga yamuzaga uzi Yesu Kristo kwavuga ngo njye watangira kudemigrize watangira kuvuga ibintu bigabanya Yesu Kristo agaciro akakubwira ko utakira umushyitsi we kuza gukomeza inzira yawe ubyo rero nanjye yagiye anyigisha ko hamwe na Yesu Kristo ko nzagira urugendo rwiza nk'umuntu w'umwana nkagira n'amahirwe yo gukura nkagira n'amahirwe yo gukura munsi ibyo rero agenda anyereka indangagaciro Yesu Kristo atanga n'umuyoboro atanga nanjye ndabiyoboka n'abatindiye rero nuko cyane cyane ikintu nza kubabwira nuko ndi umwana natangiye kubibona ndi mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza namubwiraga natangiye kumubwira ko nshaka kumubona najya kuvoma ntari kuko ntakubonye mu nzira najya gutashya ntari ko noneho wagaragaye ugahagara nahari hejuru y'igitipa kubona sinari nzi rero icyo mushakira numva gusa mfite inyota yo kuvuga ngo ariko harya wa papa yavuze zahura nawe ryari mu buzima rero ntabatingiye reka ntangire mbabwira ndaza kubabwira ibintu bikeya ariko nizere ko biza kubafasha kumva ko kugendana nawe harimo inyungu nyinshi nubwo haba harimo imisozi n'amataba ariko abahari nuzi ko ahari ndatangira rero mu ijambo muzi mwese muri Bibiliya mu gitabo cya Yona igice cya kabiri murongo gatatu kivuga ngo maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati nagize ibyago ntakira Uwiteka aransubiza nahamagariye mu nda y'ikuzimu yumva ijwi ryanjye amen amen bene data muraza gutangara ariko Yona batubwira wo muri Bibiliya ibyo koko Imana yaramutumye yanga gutumika ajya mu nkuge biza kuba ngombwa ko bamujugunya mu mazi ariko aza kugera imusozi anyuze kuba yarabaye mu nda y'urufi urufi ruramujyana rumujyana imusozi nanjye rero narohamye muri Lake Tanganyika mu kira kiyaga cya Tanganyika ni kiyaga kirekire cyane mu byakuzimu ngira ngo bavuga ko ari kiyaga cya kabiri ku isi sinzi ngo bavuze ko cyagabanutse hari ariko ni kiyaga gitandukanye ni kiyaga cya Kivu twaba tuzi mu Rwanda ikiyaga gifite amazi yoroshye kandi abonerana ku buryo harimo n'umusenyi ubonerana ureba gutya ukabona ifi waba uri koga ukabona ifi ukabona n'ibiri gutambuka mu mazi twagiye turi batatu tugenda turi ku mitumba itatu ifatanyije n'ibiti tugenda harimo imiraba twiyizera ko tuzi koga tugenda twumva tunezerewe ariko ntitwamenya ko kubera imiraba twageze kure cyane tugeze kure cyane tugeze ngo turahindura wa mutumba biranga twahindura bikanga kubera imiraba hanyuma nge nige wari munini ndi mukuru muri bagenzi banjye ndavuga nti byari byo byose umwana uri imbere udutwaye nge nimva ahari baraza guhindura umutima umutungo ukunde abana bayo bazima noneho jyewe rero nkajya ngira ngo turacyari hafi numva nizeye ndasimbuka uraza koga neza ndaza koga neza ndacyari hafi ariko sinamenya ko twageze imuhengeri ahantu kure ndasimbuka numva nageze munsi y'amazi ndahagarara mpagaze numva hejuru yanjye hari uburemere bw'amazi menshi cyane ndashobora kugira ngo noge ako kanya ntekereza ko mfite inshuti ikomeye ako kanya ntekereza ko mfite Imana ikomeye numva mu mazi nari mpagaze sinashoboraga kuvuga ariko umutima wanjye waravuze ngo Yesu nshuti yanjye noneho ntabwo uza guhagarara aha ngaha ngo ntabare ako kanya ntabwo byashize n'iminota ibiri umva ni amasegonda numva ngo uko mpagaze ndongera ndamubaza icyo nshaka kumbwira reka nkikubwira nkora reka nkikubwira unyereke ese uko mpagaze aho ndi kureba ni muhengeri cyangwa se hari hepfo no haruguru n'inyuma ndagira ngo umpe icyerekezo kuko uri Imana ikomeye uri inshuti yanjye nta wundi nabwira aha ngaha ariko navugisha ku mutima kuko biri mu mazi ntuvuga ntabwo wafungura umunwa ufungura umunwa wamira amazi ese nk'umuntu aba ari mu mazi uka babyita gusoma ngirengo ugasoma amazi ugira umunwa wo gutya ngo
kugira ngo amazi atinjira amazi atinjira atinjira no mu mazuru kuko ucecetse usa nufunze umwuka usa nufunga ufunga umwuka ngo noneho ndi gutyo ariko noneho ndi gusenga ese ni imbere ese ni inyuma ese ni he numva mu kanya gato cyane nko guhumbya numva ngo ukuhagaze uri kureba imuhengeri ngo hindukira ukore angle ya 180 degree ugire gutya nugira gutya ahantu uza kureba aho niho cyerekezo kiza kujya imusozi ndabyubahiriza ko nari mumenyereye muzi twagendanaga nawe umunsi kundi umutima wanjye nkumva ndamufite nanjye noneho ndatangira ndoga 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 nkananirwa nkongera ngahagarara ngafata umwuka ariko nuko koga ntabwo nari mfite ubwihebe ko mfuye kuko narebaga hari muri Lake Tanganyika yoga uburi kureba gutya mbona isamaki zinyuraho nta mwijima burimo iri imuhengere ngo ubone kubera hari kumanywa hari kumanywa harabonaga ugenda ureba gutya ukabona ifinyuza aha nawe unyuza aha ukabona igiti ukaba utagisitaraho cyangwa ikindi kintu kiri mu mazi kuko uri kubona narabonaga rero nanjye ngakwepa ariko ngenda muri ya direction ahawe noneho ngeze ku nshuro ya gatanu nduhuka niho nahagaze nza kumva hejuru yanjye bwa buremere bw'amazi bwabaye bukeye ndahagarara numva ntangiye kunezerwa ariko imbaraga zari zigiye kumbana nke ndongera ndagenda ndoga ndoga nza kugera ahantu numva noneho amazi yabaye make cyane kira gutyo urutoki hejuru numva urutoki rugeze ahandi hantu hatari amazi rugeze mumva umuyaga akayaga keza kari hejuru y'amazi ndavuga nti oke ndagenda noze rimwe ndagenda sinaruhuka noneho kubera ko numvaga tegeze baye nke shaka kugenda noneho nihute bishoboka kuko ibyo byose ndi mu nzira nziza nakizikwa narangije kwiga narangije gukira noneho ndagenda ngera rero ku nkombe nani we ni turahasi ku mucanga ndaharyama kugera nduhutse ndataha njya gushimira Imana ngera Yesu Kristo nturi inshuti nyayo koko nzagukomeraho uri umwami mwiza nuko rero nanjye nka Yona nabonye ngezi umusozi namenye direction kubera ko ufite umwami wanjye kubera nari mfite turi kumwe ntabwo nari genyine ubundi mba naranasamye cyangwa ngataka nkamira amazi ukamira arangiye ariko numvaga ngifite ubutabazi kubana na Yesu Kristo nuko ubuzi ko ufite umutabazi nuko ubuzi ko watabarwa kandi mu gihe gito nkomeje rero ukiraho gatoya ubona ari iki kintu ubundi iyo umuntu ageze muri danger reka tubyite gutyo ahantu hakomeye cyane cyane nko mu mazi n'ahantu umuntu atabatekereza ubundi butabazi ubundi nyamaswa zibamo amafa abamo ibiki bumva gusa ubuzima burangiye nabyo biramutse bitaje uba wumva amazi ubwayo ni urupfu amazi abakurengeye yakwica niki kintu wumvishe cyatumye utahita uvuga ngo utake kandi gutaka bituma umuntu abasohora ari amazi kumwica vuba wumvishe umutima wawe bigenze bite kugira ngo ugire ubwenge bwo gutekereza ngo umwami Yesu we ngo ntabara kubera ko nabonaga nyine nta kindi cyantabara nta wundi wantabara sinari nshyiringiye babandi nasimbutse ko bari nabo bwinjire mu mazi ibyo sinabitekereje nabonaga ari abantu kuri jye nabonaga aho ngaho ndi nk'uko kuzimu nabonaga nta handi nakora ubutabazi numvaga nshaka kubaho nari nkiri muto ndi umwana nari ndangije cinquième primaire mvuga ndi umwana muto numva nshaka kubaho numva kandi natengushya ababyeyi kuko nagiye bwa bwoba nabwo bwatumye nabwo nsenga mana we ababyeyi banjye ntibazamenya n'irengero wantabaye koko kuri umwami mwiza nta wundi wankora hano uretse wowe noneho rero ubutabazi bwanjye naho numvaga nizeye ko mfite ubutabazi ko mfite uwo nabwira aho nta handi numva nta wundi numvaga nabwira sinari ngitatse niyo ntakababa ndi bo hejuru ngo wenda bumve numva nari kunywa amazi ariko nashatse uwo mbwira mu mutima kanyumva kuko sinari nkibashije kuvuga numva n'umutima wavugaga mbona rero nta handi hari hashobora kuntabara ndatabaje umuntu ufite inyikomunikasiyo n'umutima wanjye nakomeza noneho yindi handi rero ndacyakomeje bene data gutekerereza abantu imirimo
uwiteka yakoze binyuze muri Yesu Kristo aho niho tukiri niho biganiro byacu bigenda byerekeza kugira ngo two kuzagira Yesu Kristo umuntu utari ni muzima inkuru two kugira inkuru two kugira amateka ni muzima bigendanye nawe ahandi rero nongera kubabwira imbaraga ze n'ubutabazi bwe ni turabona mu ijambo ry'Imana muri Zaburi 18 murongo wa 18 kugera ku murongo wa 19 ahangaha ngo ngiye kubabwira n'umunsi nyirizina wa genocide yakorewe abatutsi muri kino gihugu cy'u Rwanda yari ku itariki 7 kwezi kwa 4 mwaka wa 1994 ijambo ry'Imana muri Zaburi 18:18-19 ngo ankize umwanzi wanjye ukomeye n'abanyangaga kuko bandushaga amaboko bari bantanze imbere ku munsi w'amakuba yanjye ariko Uwiteka niwe wambereye ubwishingikirizo bene data uriya munsi nk'uko mubizi bavuga mu mateka sinabitindaho byari byarangiye twumvaga byarangiye ariko nge mbwira Yesu Kristo nari maze kukwezi niriza kumva narafashe umwanya wo kwiriza no kumubwira ngo nubwo bimeze gutya nge ndashaka kuba amakuru arahari ku buryo yewe butomoye ko abantu bazashira ariko rero nkubwire kubera ko nge ndi kumwe nawe ndashaka kuba cyose kandi ntiwabikora tikandi urabikora ariko si nkumva nta yindi detail narenzaho ngenda gutyo munsi rero nyirize mugeze tubona ku itariki ya 7 nka 8 z'amanywa haje abantu bambaye amashara baje bambaye bisize ivu mu maso bafite amacumu n'imihoro bafite inkota bafite buri cyose cyo nihutiye gukinga urugi rw'imbere n'urw'inyuma kuri salon mu nzu yanjye niti mbwira rero umugabo wanjye rero ndamubwira rero turapfuye turarangiye reba nawe ku irembo bya bindi bavuze bitubayeho noneho njyewe waravuga ngo ngo birarangiye nge ndiruka nkinga ndakomeza mu rugi rwo muri salo ndakomeza no mu rugi rw'inyuma nibuka nk'abana vuba vuba binjiza munsi y'ibitanda dusigara muri koridor mfite nari mfite umwana w'umubebe musigarana mu ntoki na papa we turahagara muri koridor noneho baraza batangira kudusenyera inzu babomora amadirishya babora muri miryango kubera mwari mwakinze kubera nari nakinze cyane kandi inzu yacu twari tumaze mu mwaka umwe gusumba inzu yose zari zikomeye nari nabyizeye n'amadirishya hanyuma rero haza batangira noho bumva ubwo kuri salo rukomeye bajya kubwa inyuma tangira kwasa n'ishuka bararukingura bakinguye rero mbona baruvanyeho ndavuga nti kandi bigiye kuba none ko ndibwa ngo yasubiye muguma muhagaze muri ya duhagaze muri koridoro ariko ndibwa ndabwira ariko nshuti yanjye nakusabye kubaho hari mu biracyakunze nta kantu navuze gato mu mutima nabwo sinavuze mu kanwa mu biracyakunze simbizi ariko ndavuga nti hamwe nawe ngiye kureba twabona kandi nkubonye noneho ngo baraza barinjira babanza mugenzi wanjye umugabo wanjye bamutera inkota ahantu hose ninjiro si hehe baramuhindukiza rero batemana ngo baramusohora amaraso yose ari kuzaho n'akabebe ndavuga nta ningibi ndi kubona bitoroshye ndahumiriza nkajya numva ndi gusenga mu mutima noneho baramusohora bajya kumukerera hanze ijosi hanyuma nanjye baransohora bansohoye banyaga kakabebe bakajwa inyuma y'igikoni njyewe barambwira ngo nambure kuko baraza kumviyura vuga mu mutima wanjye ariko Yesu we ugira se urabyemera gutyo gusa nta kindi numva nagerekaho numva umwana bamaze kumukwambura bamunyambuye bambwiye nanjye nakuyemo imyenda sigaranye gusa akantu k'agashati n'akandi kenda gatoya noneho neza baguma kudiskita sinamenye ibyo badiskita ese aba violese bakora iki hanyuma umuntu umwe wari umusiri yaravuye mu gisirikare atanga itegeko mu gifaransa ngo tiwe sinzi ngo Berthe ngucyo ukimutegereresheje kuki muri gutuma avuga ko nari nahoze mbabwira mbabariye koko ariko umva nasabaga imbabazi nta bari bafite rero
ahita yohereza abantu bane bafite inkota bafite n'icumu n'ubuhiri noneho neza sigemetero imwe ngo bangezeho inkota iri kugenda imeze gutya ndeba mbona haje umugabo yikubise imbere yanjye mbaye nk'agashishimo umugongo we wambaye ipantaro ya kaki ni ikoti rirerire rya kaki yikubise imbere yawe ahagaze ahagaze ariko atandeba ari kureba ba bandi baje kunyica njyewe noneho hari hagati yacu njyewe ndi mu mugongo we ndahagaze noneho arabwira agira gutya amaboko aravuga ngo stop njyewe uyoboye isi aba bandi bose bariruka basanga n'abandi bahoze batanga amategeko njyewe sigara mpagaze ku bitugu bya wa mugabo arambasa ngo niko Berthe ko nzi ko ufite abana bawe bari hehe ndamubwira ngo nabashyize munsi y'uburiri munsi y'ibitanda mu nzu aragenda nawe anyura hari amaraso yari agitemba nawe yinjiramo ariko nkajya mbona renda gusumba umuryango mbona rero asohoka icyo nyuma hari abana urumva umwe bamushyirwa inyuma y'igikoni bari barindwi mu nzu noneho aza gutya icyo nyuma aransunikira ngo Berthe akira abana bawe noneho umwana umwe witwa Alain igihe ari kunsunikira gutya we yari ku ruhande ashaka kunzaho umwicanyi umwe azayiruka aramufata aramwirukankana afite inkota ashaka kumukatamo kabiri wa mugabo aramubwira ngo stop ahita amutereka hasi noneho wa mugabo aragenda aramugabo arambwira ngo Berthe ngo kira kandi umwana wawe aramuzana atandeba araza amfataho maze kumfataho ubwo rero wa mugabo mba ndamubuze abana barahagaze nanjye ndahagaze babicanye yanabahishuye bakuyeho bari bari yabahishuye baje nibaza icyo gukora ndakibura ariko kanya gato ntari ku bungo bunakora iki mana we se bimwe nasabye wumvise nibyo koko ngiye kubaho ariko rero birambabaje kubaho mu bihe bimeze bityo ariko ntacyo narabisabye turagenda tunyura mu rugo inyuma turagenda tugera mu gihuru tugeze mu gihuru nshaka umwana mbabaza umwana barambwa ngo njye wari umufite ngaruka mu rugo kuko nari mfite umuntu wamaze kunyezeza ko wambwiye ko ari uyoboye isi kandi bagiye niba abana bataranagenda nta kazi kabo ngiye kubanza kureba wa mwana nasize ko ari muzima ndagenda inyuma y'igikoni ndamuterura nsanga arimo ahumeka ameze nk'usinziriye ndaterura ndongera nsanga abandi mu gihuru turagenda rero tujya inyuma hafi y'iwacu hari akazu gato k'ibyatsi k'umukecuru witwa Consensa w'umukene cyane yari inshuti yanjye kuko yansabaga nkamufasha noneho mu byo yari akeneye aha rero hari ijambo naryo ngiye gushingiraho ubwo turi kwa Consensa nagendeye ku ijambo riri mu gutegeka kwa kabiri igice cya gatanu murongo wa 33 ngo mujye mugenda mu nzira yose Uwiteka Imana yanyu ibayoboye kugira ngo mubeho mubone ibyiza muramire mu gihugu muzahindura iryo jambo ryaranyubatse tugeze mu nzu ya Consensa arambwira ati mama Peti rero umenye ko ubu ngubu bari bugusange ahangaha ntugire rero ngo uricaye ahangaha ngo wabonye ubuhungiro tekereza ukuntu uri busohoke kugira ngo nanjye mbeho noneho ndavuga ariko harajya ndasohoka nyura hehe ndicara negamira umwana ndamukikira muryamisha ku bibero byanjye noneho mpamagara Yesu Kristo Yesu Kristo rero nshuti yanjye nicaye kwa Consensa ariko sinzi niba ndi busohoke nerekeza he ndagira ngo unyobore kandi nta mwanya munini mfite kuko ngomba kugenda ariko muha proposition noneho ese njye imibirizi kwa basaza banjye aho bo baracyariho ese manuke hepfo ku mucuruzi witwa Inosa ko ari inshuti yacu arambisha ibyo ari byose ni inshuti yacu ese noneho ngende gutya ngende kuri katedrale y'abagatolika aho ngaho ko padiri nta muntu ajya heza aho sinajya aho ngaho ariko ku iyo katedrale hari birometero 11 kugira ngo mva aho ngaho narindi noneho ndamubwira nti izo ni proposition zanjye ariko nk'imana wowe uzi aho ukuntu uri bunyobore ndambwira nti kandi njye kukwereka ko nsinziriye njye ndarushye ndumva naniwe njyewe negamira urusika ndamubwira rero ngaho rero mbwira kandi uvuge ku magambo atomoye ku buryo nza kumva
inzira umpaye noneho ndasinzira gatoya nk'umuntu unaniwe nk'umuntu utazi icyo gukora mu kanya gato numva inzogera muri Congo aho twari turi Cyangugu yo aho iwacu aho twari dutuye yumvaga inzogera muri Congo ya saa kumi n'imwe y'amasengesho ya niba turi noneho rero numva inzogera ya saa kumi n'imwe ya niba turi ndavuga ntibaye saa kumi n'imwe mana we ndajya he ngira ngo cya ndakanguka ndambwira ngo Yesu we none se ndakangutse ngaho mbwira nshuti yanjye ndahumiriza numva ngo rero tuje imibirizi nabo babishe numanuka kwa Inosa n'umwana w'umuntu ntabwo ari bukubike noneho wowe urajya hahandi wavuze kuri katedrale none se ibirometero cumi na kimwe ndanyurahe ntambwira ngo sinakubwiye ko ari jye uyoboye isi niba rero uri kumwe nanjye ubwo niba unyumviye wumva kandi nawe unyizeye ngaho genda jya mu muhanda genda jya mu muhanda nta kundi ndagenda turataraversa kumwe na musabye turataraversa tugiye abantu baradukurikira baza biruka ariko sinagira ubwoba nkagera gutya nkareba inyuma baza batwiruka nkaho ngo ndavuga ndi kumwe n'umwami ukomeye nta kibazo naho napfa nta kibazo ngiye ndi kumwe n'umwami ukomeye yambwiye ndi kumwe n'uyoboye isi aba bose rero ntacyo bankuraho twakoze bya birometero cumi na kimwe nta n'umwe wari wadushyikira kandi ndi kumwe n'abantu b'impinjuru nawe gusa abana bose bari abana babasha kwigenza ubuye twaze tugenda tubakubura ni ukuvuga ko buri mwana mukuru yari yenda kubura akagenzi ke tukagenda gutyo mu tuyira turi shene ntabwo mu muhanda twanyuze mu kayira nyine ko mu gihuru tugenda turi shene gutyo bari imbere nanjye ndi inyuma mfite akabebe mu ntoki gutya kuko nta mwenda wo kumuhekamo nari mfite turagenda bya birometero cumi na kimwe turabikora nta n'udukozeho ntawe duhuye twahuye gusa n'umumama wari mu gihuru anterera ikanga arambwira ngo ngiye ikanga uhekamo uwo mwana wikomereze muhekamo ndagenda mbona tugeze kuri katedrale baratwakira baraduhumuriza baduha imyenda yo kwambara noneho tukajya turyama mu kiliziya kugeza igihe nza kubabwira twahaviriye rero bene data Yesu Kristo ni muzima y'umwizeye turasabwa kwizera ko tumufite umufite ntacyabura bene data ndaza kubabwira muraza kureba n'ukuntu nyine ntacyabura rero wenda tukiri aho ngaho gatoya ntituharenge ukuntu mwaje kuva muri kiliziya ese mwaba mwarahamaze igihe kinini ese mwaba mwarahavuye ese hari abandi ba abantu bose bari baraho kuri iyo kiliziya abantu bose babashije kuharokokera cyangwa hari bamwe bahasize ubuzima cyangwa habaye nk'ubuhungiro bukomeye imana yageneye abantu bari muri kariya gace murakoze cyane kuri kiliziya kuri katedrale bamwe bari mu kiliziya abandi bari mu macumbi kuko ahantu abapadiri kenshi hari katedrale haba hari n'amacumbi y'abagenzi benshi bari mu mayo macumbi y'abagenzi abishoboye abandi turi hanze abandi turi mu kiliziya rero aho ngaho muri katedrale n'ahandi ntabwo nta muntu wahaguye ubirebye abantu bapfuye bamaze kutujyana muri stade haje kugera baravuga ngo ni kiliziya hari abigenewe turimo tuyanduza kandi ni ingoro y'imana ngo tujye muri batujyana rero muri mu isambu ya leta ariyo stade Kamarampaka y'icyaha ikamembe yego abariho mugera muhahurira n'abandi benshi bamwe bararokoka abandi bahasiga ubuzima muri stade bazaga buri munsi bafite liste y'abantu bari bwishwe bakabasura bakabica n'abandi bafatirana bakabasura bakabica noneho haza gusigara rero bakeya hagati aho ngaho rero muri stade n'urwo rugendo rwo kuva kuri katedrali kugera kuri stade ni irihe somo ubona mu by'ukuri ubona ukuntu wagendanye n'imana ikintu ujya ukavuga uti kabisa ikintu n'imana yagikoze ugereranyije na kiriya gikuntu cyari kigoye yego kiriya ni ukuva kuri katedrali barabanje umusenyeri abanje aradusengera duha umugisha twizera iyo protection nk'abakristo ariko jye numvaga mfite n'indi ikomeye y'umwami wanjye naramubajije hariya kuri stade se noneho si wo tugiye gupfira ariko wambwiye ko uyoboye isi njyewe ndakomeye nshorera abana banjye hamwe n'abandi bantu gutyo turagenda hano hari abasirikari hano hari
hari babitaga abajandarume nkuko dufite polisi uyu munsi na prefe wayoboraga prefekture cyangugu n'abasirikare bose bafite imbunda n'interahamwe ziri ku mpande n'impande ariko ntawe zigeze zikurura gutya kuko bari bazi ko tugiye muri stade duhawe abayobozi wo bazica bazamwica bapfa kuba bavuye imisambu n'ubundi mwari mujyanywe mu rupfu n'ubundi twari tujyanywe mu rupfu twinjiramo rero muri stade barakinga aho rero niho nza kubabwira kandi imbaraga z'Imana. Okay, noneho abantu badukurikiye gatoya ngire ngo hano turimo turashaka kugaragaza ukuntu muri situation yose cyangwa mu gihe cyari cyo cyose umuntu aba ari kumwe n'Imana. Mu gihe cy'urupfu Imana ibihari kuko muri iki gihe n'ubundi abantu bagenda babibona no mu gihe n'ubundi cyari gisanga kuriya igihugu cyari mu bihe bigoye ariko Imana yaraserutse ntago cyazinye ntago cyashize turabishimira Imana cyane kandi reka mu kindi gice cyacu cya kabiri turaza kugenda tubabwira ukuntu urugendo rwakomeje ukuntu Imana yagiye ibana nawe ukuntu Imana yagiye imushoboza gushika uyu munsi akaba akiriho kandi akaba ari umwe mu bahamya bahamya kugira neza kw'Imana ndetse n'imirimo itangaza Imana yakoze. Turabashimiye rero abantu mwese mudukurikiye kandi dukomeje kubaha akazi mu gice cya kabiri muzagenda mukurikira mwumva imirimo itangaje Imana yakoranye na Mabert mu rugendo rwe rwa buri munsi. Murakoze cyane, bye bye.